umutwe witwara gisirikare uh, wa em mkumyabr muri repubulika iharanira demokarasi ya congo uh, kuba ukomeje urugamba byo ukomeje urugamba uhanganyemo uh, n'ingabo za repubulika demokarasi ya congo fardc abambari bayo barimo wazarendo barimo kandi fderl barimo ingabo z'uburundi hari abacancuro hari ingabo za sadeke binavuga yuko ingabo za repubulika yunze ubumwe ya tanzania nazo ubwazo zamaze kuba zishyika muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ku munsi w'ejo nibwo rietona uh, coroel eh, wiringomayashize uh, obutumwa kuri x cyangwa se obutumwa ku rukuta rwe rwa twitter agiraati larc barm23 condamne avec rodenier energi eh, le carnage demoeso eprévi lacoariation gouvernementale qese acte inyorable eh, nelestera jamai empuni

aha ritanejejwe n'ibitero byakozwe n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma yakinshasa bikabera imiweso bigahitana ubuzima bw'abasivire avuga yuko rero intare za zasarambwe bo ubwabo badateze gucika intege kandi bazakomeza kurinda ubusugire bw'abasivire kugera ku cyanga cy'amaraso yabo ya nyuma uyu munsi mbere yuko twinjira muri ibi ngibi hari inkuru mbonye ivuga yuko berita rabisimwa ngo yaba yarashwe na dorone y'ibiro

aa mirongo irindwi na, na gatatu avukira ibukavu akaba rero ari umukongomani ariko noneho witwa ko ari nyeshamba akaba na perezida w'umutwe wa m makumyabiri na gatatu cyangwa se muvoma voma uh, di uyu mugabo rero azwi cyane nk'umukongomani uharanira impinduramatwara cyane mu gisirikare akaba ari n'inyeshyamba nkuru navuga mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo uyu beretramu isi rero akaba rero ari n'umunyamategeko rwose cyangwa se ibijyanye n'amategeko abizi nkavuga ko umutwe wa makumyabiri na gatatu uriya ari umutwe w'imirimbanyi cyane mu gutuma uburenganzira bwa muntu bwubahirizwa ndetse yabakongomani bose bagahabwa rugari mwibuke ko iri shyaka cyangwa se uyu mutwe eee wawa washinzwe muri 2013 nabibiri na cumi na gatatu aribwo sa nho wakoroe amahanga cyane hanyuma rero uuberiterabisimw rero aza gushyirwa mu majwi cyane na Nation afatirwa nimyanzuro rwose uko uh, yongera kugira imbaraga ndetse no gufata umuiwaommukwezi kwaai nihza kubaousakiana ningabo zagvenmainasa c uh, uyu mutwe wazasubira inyuma vinanyuze rwosi muri brigade yingabo

biravugwa amakuru aracicikana yuko bisimwa yaba yarashwe ese bisimwa aramutse koko bibaye impamo uko yarashwe ntabwo haba habayeho gusonga by'umwihariko umutwe wa emu makumyabiri na gatatu kuko uyu ni umwe mu bagabo bafite ijambo rikomeye cyane utarahwemye no kuvuga inshuro nyinshi y'uko bagomba gukuraho icyitwa ko ari ubutegetsi bubi bwa perezida antoine felix Kisekedi kilombo budaha rugari abakongomani bose buheza bamwe abandi bakagira ijambo rikomeye muri repubulika ya demokarasi ya kongo si igisongo igisongok'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu bibaye ari mpamvu byaba ari ikibazo kuko ni umuntu mu bantu bari bakomeye aba yarashwe byaba ari ikibazo ariko ntabwo bivuze ko abandi bacika intege ubundi igisirikare kiba ari igisirikare bamwe iyo bibaye ngombwa hakagira abaraswa abandi babura gukomeza intambara ntago ni cyo bivuze cy'igisirikare ntago byavuga ko uwo muntu umwe yatuma intambara ihagarara kuko uko yatangiye n'abandi babahari ubuzima burakomeza icyo gihe nyine mugakomeza ntago bivuze ko intambara yahagarara ariko nubwo bitavuze ko intambara yahagarara hari imbaraga nyinshi cyane ziba zimaze gutakara twa tumaze kubona izi mpinduka zari zimaze gukorwa muri emu makumyabiri na gatatu wari majori wiringoma agirwa ariyeto na koroneri bazamuye abari mu witwa mushikiwabo ruwize ibyo byose kandi byakozwe n'uyu mugabo beruterabisi y'imwe wa bibiri na cumi na gatatu uyu munsi twabonaga mu myaka hafi cumi n'umwe itambutse atandukanye n'uw'icyo gihe kuko twabonaga umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ufite amatwarara ndetse n'imbaraga zidasanzwe uyu mugabo wagiye kuri uyu mwanya navuga amaze gukugura wagiye kuri uyu mwanya nabwo hari uwasimbuye kuko icyo gihe uyu bisimwe yari asimbujwe runiga rugerero muri emu makumyabiri na gatatu ni mu gihe n'ubundi emu makumyabiri na gatatu yari irimo ibice bibiri muri icyo gihe kuko yari ku ruhande rwa jenarisa urutani macenga ndetse hakaba n'igice cyari cyatangaje ko beretara bisimwa asimbuwe na jean marie runiga ku bibazo bwa politiki bwa mu makumyabiri na gatatu yongera kongera kugaruka none dufate wenda wowe eee ukurikira imirwanire y'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu n'uburyo yari ibayeho bikomeje yuko kuba uyu mugabo abaye yishwe koko bibaye ari impamu yaba yarashwe na dorone ya emu ya fardese n'abambari bayo bitagakwiye guca igikuba mu ngabo ariko nta kuntu bitaca igikuba mu ngabo kubera ko navuga ko umukuru muri bo cyangwa se muri zo mu bafata ibyemezo yaba amaze kugenda abandi imbaraga none uyu munsi twavuga ko baba bari buze kuza kuzikura hiye bundi abantu bose bafite imbunda ntabwo bivuze ko umuntu umwe aramutse apfuye abandi barakomeza bakarwana haba hari abandi baba bafite ubumenyi nk'ubwe yego nyine haba hajemo icyuwa ariko ubuzima burakomeza kuko muramutse mucitse intege murumva ko mwese mushobora guhura n'ingorane icyo gihe rero murakomeza abandi bakavanze nta biba bi ku rugamba niko bigenda nta ni uko nguko nyine ntago impande zombi iyo zihanganye ntabwo mwese mubura kurasa ngo habure abapfa n'abakira iyo mu makumyabiri na gatatu isa naho irwa n'urugamba rwa rwandanzi ingabo za sadeke ziraje muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo afurika y'epfo malawi zaraje biravuga ko n'ingabo za tanzania zamaze kuba zigera ahari ariko

byiza ubundi wakagombye kurwana ku baturage kuko abaturage niwo mutungo w'igihugu ariko iyo urebye ubona faride si ibintu ukora ntabwo ari ibyo niba ufashe se amabombe ukayatera mu baturage ugafata drone zikarasa abaturage inyeshyamba nta ndege bafite nta drone bafite ubwo twebwe nyine urumva ingabo za leta urumva zidafitemo amakosa nta n'imitsinde yazo ugenda urumva ku ruhande rwanjye ari ikibazo bakagombye kurwana ku baturage e mu makumyabiri na gatatu ureba ugenda abona ibyo ukora kurengera abaturage ufite ishingiro no kurwana kwabo rero ngendumva hari aho bagaragaza ko bazarwana paka hasigaye umusirikare umwe bifite ishingiro nuwo wa, wa, warangije kuva mu mubiri bivuze ko n'ubundi ntabwo bitatuma bakomeza gukomeza intambara nkuko bayiteguye hari itangazo m 2 yasohoye ryari uh, mu rurimi rw'icyongereza avuga ngo the m 23 movement directorate in uh, extremary concerned by the argowing uh, southring of the civilian population by uh, the kinshasa regim using heavy ariterary uh, uh, mota onet zero milimeter one zeros milimeter katiusha and one tw tw millimeter bm uh, combat drone combat tanks and combat aircraft hence it inform uh, the public of the flowing

kubera ko ingabo za leta ari byinshi ubona ko zikora buriya bitari byo nabo ibintu bya politiki rero ugasanga nyine uruhande rumwe ruritana baritana ba mwana ariko ziriya mbunda nta n'imbunda ubundi zakagombye gukoreshwa bahanganye nk'igisirikare ntabwo ari imbunda zo kurasa aho abaturage baherereye kuko n'ubundi baba bagombye kurinda abaturage ariko byagenze gutyo buriya haba harimo amakosa cyangwa se nabyita se ndabona byaba ndabonaiyaba nk'ubumenyi bukebw gukoresha izo mbunda bafata abandi bantu amenyeeye gukoresha izo mbunda bakabaha amahugurwa yazo ngo bamenye uko zikoreshwa nicyo zagenewe n'icyo n'icyo zigomba gukore zigomba naho bagomba kurasa none ubu ushatse kuvuga yuko igisirikare cya kongo nubwo gifite ariko badafite ubumenyi ubumenyi wana bwo kubikoresha nta boifite koreshoikadafite ubumenyubuhanga bokuikoeshaeumaretse nibababikora ku bushake kuko ufite ubumenyi utajya kurasa mu baturage wakagombye guhangana n’abo bo kuko ntago ari ibyo kurasa mu giturage ngo use amazu y'abaturage mbona abaturage baratwikirwa ariko bo barashe hariya n'ubundi kubera ko ari mu matwara ari muri teretwari za emu makumyabiri na gatatu eee niba hariho aho barashe ingabo bari bahanganiye n'inyeshyamba igihe hariya nabonye basenya amazu menshi baratwika muri mweso buri amazu baratwika se niba utwitse amazu ururengero iki niba usenya amazu ayo mazu kariwe mutungo w'igihugu muba mufite amazu wabazira iki yewe rero mvare mpamvu nkubwiye ko hari ubumenyi buke kuri ibyo bikoresho bakagombye kubikoresha mu gihe gikwiye hari izindi mbunda zikoreshwa zikoreshwa mu zidashobora kwangiza ibyo bikorwa bakagombye gukoresha aho ngaho ariko batangirije ibyo bikorwa uyu munsi tubona imbaraga repubulika ya demokarasi ya kongo irushaho kugenda yunguka imbaraga nyinshi zitandukanye mu bijyanye no guhangana n'umutwa m makumyabiri na gatatu nk'ubu hari amafoto arimo aracicikana y'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo zishwe nabi n'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu abantu baratwihangana ku bijyanye n'uburyo aya mafoto ateye kuko ntabwo youtube na google ntabwo biyemera ukurikije uko ubona aya mashusho twebwe turimo tubona aha ngaha izi ni ingabo za guverinoma ya kinshasa zaraye zigizwe gutya n'umutwe witwaje intwaro wa emu makumyabiri na gatatu navuga ko tisekedi asa naho arimo arashuka abahungu be bakajya ku rugamba ahubwo we yigaramiye reba nuko intambara nyine nuko iba imeze kuko baba bahanganye bagomba kurwana nyine bumwe bagakuraho undi kwicwa kwabo nabyo n'ubumenyi buke birashoboka n'ibigo ndakomeje kuvuga rero ko mbibona ndeba n'aya mafoto uko bimeze ahubwo bakagombye ku kongera gufata andi mahugurwa kabisa agenda abona nsizi ko ntanabisobanura ariko bivugwa ko ubundi abasirikare benshi ba repubulika ya demokarasi ya kongo bahabwa imbunda bakabwirwa ngo mugende mugende izo mbunda zizabatume imyitozo bahabwa ntabwo ari imyitozo ihambaye yo kuba ari abantu bakuvuga ngo bajye ku rugamba barwane bishoboka ko ari iyo mpamvu noneho turimo turabona abari kwicwa bangana gutya niyo mpamvu nyine ubona ko eo makumyabiri na gatatu ubona ko ifite ubumenyi buhagije bwo kuba babasha no kubagwa kubagwatuma nk'uko nguko urabona n'imyiciro yabo bamwe urabona ntabwo aba bantu barashwe ntabwo barashywe urabona ko hari ubundi bumenyi bakoresheje niyo mpamvu ubona nakomeje kuba ko byibura bakagombye guhabwa amahugurwa yihariye bagakomeza bakamenya gukoresha ibikoresho by'intambara ejo bundi habayeho ko emu makumyabiri na gatatu yahanuye indege y'intambara ya repubulika ya demokarasi ya kongo nk'uko babyize ngo ni dorone sehashi barekatire ati abati paro emu ventura reka tubanza twumve gato hano uko majori uri ngoma yarimo abigarukaho arimo agira icyo abazwa n'itangazamakuru isi akibumba n'isombe ni vuba Parce que nous avons entendu dire que vous avez abattu un drone de la coalition. Qu'en est-il de cette situation ah, Merci, monsieur le journaliste, c'est pour cette question. Tout le monde entier en avait parlé. Tous les journalistes, les médias du monde entier. Oui. Qu'est-ce qui s'est passé Comme vous le savez, le... c'est une preuve dont nous allons vous montrer. Mmh. Le président Tshisekedi tu a refusé la voie du dialogue. Mmh. Quand bien même le M23, nous voulons le dialogue, il a refusé. Et pour remplir bien son agenda, qu'est-ce qu'il a fait Il est allé acheter des drones pour exterminer les M23. Quand bien même les leaders régionaux lui ont demandé qu'il y ait le dialogue, on nous a demandé de tout faire, laisser cesser les faits, nous avons respecté. De Nous nous sommes retirés dans un certain milieu. Mais il a tout refusé. Même la communauté internationale, il a refusé, il a minimisé tout le monde, croyant que s'ils achètent des drones, il doit exterminer. Le 3 sur cette terre. Et malheureusement, c'est les journalistes, comme vous voyez, ces drones, tuent si même la population civile. Ah bon bombarde la population Ils ont bombardé les écoles, les hôpitaux. Donc, je vais vous montrer, c'est lui qui a abattu ces drones. Il s'appelle le colonel Rapide Thomas. C'est lui qui dirige l'Axo Kibumba. C'est lui qui a abattu ces drones-là. Donc, vous avez tant écouté. Mm -hmm. C'est ça il doit vous montrer même les écrits qui sont là. Vous voyez Ces drones-là, les experts comprennent parfaitement bien. En tout cas, c'est lui, c'est lui qui a, fait, qui a abattu ces drones CH4. Alors, qu'est-ce que nous allons dire, messieurs Voyez-vous-même, ces engins tuent la population civile. Des écoles, des hôpitaux, ils bombardent tout. Pour remplir ces agendas génocideurs. Facile, il a acheté ces trois drones, H 4 donc, donc, vous voyez, il avait acheté trois. Nous avons abattu un drone. Donc, le colonel Rapid a abattu un drone et ça reste deux. Et s'ils viennent avec ça, nous allons les abattre. Les deux, nous allons les abattre. Merci beaucoup. Euh, par rapport à cela aussi, nous avons entendu que la Monesco euh, aide euh, le phare d'essai pour. Euh, leur donner des informations par rapport à leurs drones qui recueillent en fait des informations dans votre zone que, qui est sous votre contrôle. Bien sûr, en monsieur, de cette situation? bien sûr, vous avez raison, Monsieur le Président, vous avez parfaitement raison. Mais c'est ça, nous mettons en garde la Monisco. Là nous sommes clairs et véridiques. Nous mettons en garde la Monisco contre cette attitude, puisque c'est leur drone de surveillance, donne les informations, les activités. Pour faire quoi? Pour aider cette coalition à remplir leurs objectifs génocidaire et meurtriers. Donc, sur cela, nous les mettons en garde. Nous n'avons rien à faire encore. C'est-à-dire, là maintenant, on nous met dans quelle position Il faut que nous puissions nous défendre. Et nous défendre, valablement, et défendre la population. On ne peut pas croiser les bras. Alors, nous mettons la MONUSCO en garde. Si ça continue, nous allons nous prendre en charge. Et nous n'allons pas tolérer cela, puisque nous n'allons pas accepter qu'on puisse tuer nos mamans, nos parents, qu'on puisse exterminer tout le monde. Avec leur agenda génocidaire qu'ils ont, nous n'allons pas accepter cela. Nous mettons en garde la Monisco. S'ils continuent de donner, de fournir des informations à nos ennemis, à cette alliance des extrémistes, nous allons nous prendre en charge et nous allons nous défendre. So, ngira ngo birumvikana urumva uh, neza uh, okay. eh, nezaeo majoro ni ietona coronel wiringoma makuru agaragaza mu byukuri byari eh, eh, ariimaze buyo eh, yindege y'intambara eh, yari maze guhanurwa n'umutwe wa m 23 agatau ariko uh, ibiri gukorwa na repubulika iharanira demokarasi ya kongo uh, amahanga arimo arabireberera de

ibi byose barimo bagenda bagarukaho ariko kandi binakorwa n'igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo usibye kuba bishyira mu kaga abaturage ba repubulika ya demokarasi ya kongo ariko birimo biranakorwa amahanga y’ubwayo arimo arebera ibiri kubera muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo M makumyabiri na gatatu litiro igisirikare cy'u rwanda aradiyefu uyu munsi inyuma n'igisirikare cya Tanzania kimaze kugera muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ntabwo aka emu makumyabiri na gatatu noneho kaba kashobotse ko tuzi ko igisirikare cya tanzania kiri mu bikomeye muri aka karere n'abandi bohereje abasirikare bagaragaza ko n'ubundi baje guhita babakuraho ntabwo byakunze buriya abasirikare bose ni abasirikare buriya umuntu uwo ari we wese wakoze wahawe imyitozo ya gisirikare ntabwo bivuze ko nyine baraje barakoresha imbaraga nyine urumva ko nu ku bumenyi bafite n'iki byose ariko ntibivuze ko bahita intambara iri buhita ihagarara ntongera mbisubireho hari aho bagaragaje ko yo mu makumyabiri na gatatu ivuga ko bazarwanapaka hasigaye umusirikare umwe ubwo rero reka dutegereze turebe izo ngabo za tanzania icyo zishobora gukora tukareba ko hari icyo bahindura umutwe wa makumyabiri na gatatu inshuro nyinshi wavuze yuko noneho utagikeneye kujya mu biganiro na leta ya kongo kubera ko inshuro nyinshi wabyifuje ariko kandi ukaba utarabibonye cyangwa se ukaba utarahawe rugari ngo baganire kuri ibi bibazo ariko se birashoboka koko M23 yaza ikigaranzura gisirikare cya kisekedi ndetse n'abambari bacyo bahanganye mu buryo uh, bumwe birashoboka mu bundi buryo bishobora gutwara igihe kinini cyane ariko nkabona uh, neza ko, uh, ko uh, hari izindi mbaraga zidasanzwe Ganga... zishobora kuza gukoreshwa kugira ngo ibibazo biri muri repubulika demokarasi ya kongo bie byakemuka inzira haracyariho kurwana gukomeye cyane ndetse no guhangana kudasanzwe kumutwe wa m2 neeublika demorasi ya kongo hari kandi ingabo za sadek ziriho ngaho igisirikare cya sandaf cya afurika yepfo nacyocyamaze kuga hr wenda gato kuiauee

ubwo rero bashobora kuza bumva ko bafite imbaraga ariko bagasanga abo baje kurwana nabo bazibarusha impamvu buriya impamvu eee makumyabiri na gatatu ku bifite imbaraga irarwanya mu gihugu bavukiyemo cyabo barifuza ko babasubiza inyuma bo hari abo bagaragaza ko

n'abandi baje baza gukora ibitangaza bose reka tubanza dutegereze turebe turebe impinduka z'ibyo bintu byose ibyo twibwira ngo ngo ni inyeshyamba ngo ntibazi kurwana nibazi kugira gute ariko buriya urebe igihe barwanye bakaza ku guhagarara bakongera bagasubira mu mirwano buriya bemeye kongera gusubira ku ntambaro bizeye ubushobozi ni nayo mpamvu rero mbona m makumyabiri mbona m makumyabiri na gatatu mbona m m makumyabiri byanga vyakunda bagomba guhangana ahubwo agiye mbona icyaba cyiza baza baza, bazajya munzira bazajya mubiganiro kuko abaturage nibo mbona baharenganira

umwe muri bo aranaraswa rwose umwe muri bo aranaraswa arapfa abandi bafatwa mpiri n'ubwo ejo bundi bongeye gusubizwa mu gihugu cyabo cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo uyu munsi wa none aba binjiye mu rwanda koko ni efudereri bari baje guhangana se n'ingabo z'u rwanda twavuga yuko bagenzwaga n'icyo muruza kuko amashusho anagaragaza bafite n'imbunda rero hano abari yato nk'abacengezi ariko ngira ngo babonye ibyimbwa yaboneye ku mugezi igihugu cyacu rero buriya kirarinzwe na yaheruka ejo bundi yarabivuze muri iyo nama umushyikirano abaye bati muryame musinzire nta kibazo nkibwe nimugire iwasi ubu bwoko bw'imbunda bwitwa gute imbunda ndi kubona iyi mbunda ndi kubona bayita ekwemu fotuseveni ni ubwo bwoko ndi kubona rebe ubundi bwoko bw'imbunda ndi kubona reka ndebe n'ubundi ndabonamo niyo mbashije kubona indi nsi ndi kuyibona neza ariko aba bantu aba bantu ni ukuvuga ngo aba bantu ni ni abantu baba baje gushaka amakuru ariko uburyo bayashatsemo ntabwo byabahiriye ariko ikigaragara ni abacengezi nyine rumva ibyo ndayishimiye yavuze ejo bundi avuye ngo arashaka gufasha urubyiruko ni rw'urunguru dutangiye kubona ahubwo tube maso aba bantu gusa icyiza twizeye ko umutekano iwacu tuwufite kandi dufite abasirikare bafite ubumenyi bafite ubumenyi nizeye ko ngewe nta kibazo aba bantu rero nyine ngo iryavuzwe buriya ritangiye gusohora niko niko mu kinyarwanda bivuga reka dutegereze turebe ibiri inyuma y’ibi ngibi gusa ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rigiciye isuka ubwo tubonye n'aba n'abandi tugomba kubabona byanga byakunda ngaruke ku ruhande gato ingabo z'u rwanda zihora ziryamiye amajanjani byo yego mu guhangana n'abari bo bose bashobora kuza guhungabanya umutekano w'u rwanda ndetse n'abanyarwanda ariko uyu munsi tubare fdr iracyari ikibazo ku ku rwanda ndetse no ku no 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 mu banyarwanda bose muri rusange iyi fdr kugira ngo ihashwe kugira ngo ihashwe byibura ariko ubundi mbere ya byose yuko tuza kureba kugira ngo ihashwe ubundi ababinjira bate ababinjira bate ku butaka bw'u rwanda yego ntugikomeze rero buriya abantu abantu bize ibintu by'igisirikare buriya bagira kanuni nyinshi kuyinjira uwo ari we wese uretse ko nyine bagira kanuni nyinshi bagasanga n'abandi kanuni zabo zirakomeye zirahambaye kurusha izabokanuni nibyo twita ikinunitwa ngo nabyita amayeri wenda buriya rero abantu bose baba bafite amayeri atandukanye ariko yose ubumenyi burya burarutanwa buri utazabona n'abasirikare ngo bambaye inifomo zisa ariko ushobora gusanga mu myitozo batandukanye buriya rero ni nayo mpamvu ubona aba ngaba ashobora kuba yumva ngo azi gukoresha imbunda akaba ari byo azi gukoresha ariko akaba atazi n'ibindi bindi bituma uhabwe iyo mbunda uhabwe n'ubwo mbunda mbere yo gufata imbunda ubanza guhabwa ubumenyi bwo kuzayikoresha no kuzirwanaho mu gihe buri mu kazi runaka niyo mpamvu ureba no gufatwa kwabo rero biba byihuse kubera ubumenyi buke bafite ni uko nguko biba bimeze urebye

ubundi emu makumyabiri na gatatu nubwo dusa n'aho turimo tugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ubona emu makumyabiri na gatatu izagera ku nsinzi ihamye ihamye uhere n'igihe yahereye irwana y'ubwayo nk'umutwe witwara gisirikare ngewe nkurikije uburyo barwanya imbere bagahagarara bakongera bakisuganya ariko nkareba imbaraga bafite ubu bafite imbaraga pe ahubwo nuko mbona hari ibihugu ubona nk'ibi ingabo abantu ba ba uraba mbona imbaraga barazifite uba ubona bahanganye bantu abacancuro aba bazungu aba barundi ibindi bihugu ubona bifite ubushobozi bikaba bitabasha kubatsimbura ugiye mbona igihe kizagera bikaba ngombwa ko bizashoboka yego nyine baracyakomeje baracyafite urugendo rurerure ariko jya rero mbirebye mbona bigoranye bizasaba izindi nzira ndende kuko mu gihe ubona abantu barwana ntibasubire inyuma imbaraga barazifite uretse ko ntawe uramenya hasi urugendo rusigaye uko rumeze iyo ngendo mubona ko byaba bimeze none ikisekedi n'ihuriro rye se ikisekedi n'ihuriro rye eee

je mu by'ukuri kibazo cya leta ya kongo n'umutwa M23 kitakemwe ningabo za leta esi izi ngabo z'amahanga ziri buze kuza gushobora kugikemura ngu amahora cyangwa bose baza nubundi bagambire kwitwarira ubutunzi buri munsi y'ubutaka embona bara bose baza bashaka hari inyungu bahafite ahubwo nka sekedi nta mugihe ari nk'ibishoboka inama njyewe numva yaba byatuma intambara irangira baga basangira ubutegetsi ubuyobozi bakajya mu biganiro bakumvikana kuko iyo urebye iyi mitwe ingana gutya irwanya izi nyishyamba zikaba zarabananiye zifite imbaraga njyewe mbona bajya mu nzira z'ibiganiro aricyo cyakemura iki kibazo ati abona bajya mu biganiro mu nzira z'ibiganiro arizo zakemura iki kibazo ariko ikibazo rwose kimaze imyaka kimaze igihe kinini cyane muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo amahoro kugira ngo aboneke byarananiranye byarazambye kugira ngo amahoro n'umutekano bigaruke abapfa barakomeza gupfa umunsi ku munsi intambara zo rwose eee

navuga ko ari iz'urudaca navuga ko ari iz'urudaca rwose muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu mirwano ihanganishije igisirikare cya kongo ndetse n'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ibyangirika ni byinshi hakena mu mamiliyoni n'amamiliyoni kugira ngo ibyangiritse bikomeze by'ubwabyo birebe uburyo byakongera gusanwa kandi abaturage baturiye repubulika ya demokarasi ya kongo bakomeze bagira amahoro umutekano u rwanda rwakomeje kuba impamvu ikomeye cyane ku bibazo bya repubulika iharane demokarasi ya congo rwashyizwe mu majwi inshuro zitari nkeya cyane yuko rutera inkunga umutwe wa emu makumyabiri nagatatu u rwanda rukomeza kubihakana uyu munsi u rwanda rurashyirwa mu gatebo kamwe

gas ya congo ariko kandi tutanasize na repubulika y'uburundi nay'ubwayo ihari ifatanije na leta ya congo mu guhangana n'umutwe wa M23 nagatatu